ngamugirire neza ako gakaruvati menya sinzi uko ka mureke no mutima waruri gutera mureke go no mutima waruri gutera ariko mubwira uti humura nange nasha Thank you.
Nukumani wa umu nisharika kwa jina na kiki huze Kukwana wangia, timumusu mkuru Timumadu shimimana Kili ya awani watu, baka wako ya zigiza ngini Specioza Tia ene imana ya nama inze Tua ino kia wadero niwa wa shitu wakundu fika mwaya wadera nilo Bihanga ane wa jesuru Wakene aleluya natu imana wa shina itikane Nono E a grandezza è una espressione, come sai che mi manca? Il cavalleriale lui. Alleluia! Amen! Trovati di ogni sera da Gesù Cristo, all'omniscia, all'amate, tra amici miei, cani trovati da Amen. Quindi non ho molto come con me. Nawati tuwati na mili ya kiyo tuwatuwa kwa hana uya mwa ame uya tuku sumbawe ni ukoni mwede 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 ya matere meka tukomeze kwa kile hamama mbalie marewe na pane wajaju huu matusuhu uze watu mitizango ame nyanga ni mwede mwede mtusuhu Hallelujah ame mwede mwede shabura koze na mwede wasa mbalie mwede mtusuhu terani Nese mwakuche mutuwa ilo janyo Mwambali mkono mjeni mwakuche mutere ayeru Hallelujah Amen Ano mjisha Deka atuwa chile Kabalini hijiwa cha wala kufasha Changase wa kumila kutufasha mwili mwako Tulikungu nakona na mugiza Yano mrushuwe Nakona na gape kutuka wako musande Nese na mwakuche mutere ayeru Amen. Mani wa umisha mrakoze. Tulikunga na nore. Mungu saa mwa mkwa mkwa mkwa. Uliweza kutangu mwenyeni. Mwamre ya matera na katumunga ya awika kusuhuzi. Aleluya. Amen. Mani wa umisha mrakoze. Dekano na tukwa achire. Mbele. Ashefa suhuzi na katumunga achire. Kukwa na mizetu na makira kwa mkumi. Nikari mungu suhu. Aleluya. Aleluya.
Atamu atangira gutera imitoma urakara ko mu mara yanjye
uri gupfa ryo mu magufwa yacu uzita umugore wacu kuko akwiye mu bantu bacu. Aleluya. Ijambo rya mbere rero kugira ngo nibutse abantu ni ijambo bita gusiga, icyo twita kite. Ijambo rya kabiri ni ukuba n'akaramata. Ijambo rya gatatu ni ukuba umubiri umwe. Iri jambo gusiga nicyo kizatuma umuntu asiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata. Nshaka kuvuga ngo gusiga mu magambo abiri nta mwanya afite. Hari icyo bita gusiga mu buryo bw'ifizike, mbega gusiga mu buryo buri ku mubiri, mbese umuntu bifatika nk'iyi mikorofone ushobora kujya guca hanze nkamera nk'ugize gute uyisize, ubwo nyisize mu buryo bufatika, ariko nshobora no kugenda ariko ngakomeza kugira gute kuyitekerezaho. Nayisize mu buryo bufatika ariko ngenda nyine mu ki mu bitekerezo. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Kanifashisha agatekerezo kugira ngo ijambo mvuze mu byumve. Nayitekerejeho umunsi umwe twapi mu mwitozo hamwe n'umudamu umwe turi gukora umwitozo ku ishuri. Mu gihe twicaye numva umudamu arambwira ati pasiteri reka amenye. Ati mfite agahinda kenshi mu mutima, ati mbana n'umugabo ntakunda. Ati umuhungu twarangije rimwe sogondeyi w'i Butare. Ati tukaje turaganira, ati tukaganira. Nubwo yose yaramusize ingo nyinshi muri iyi minsi zibanye, ariko abantu batarayigize gute batarasize. Nicyo gituma umuntu azasiga ise na nyina akabana n'umugore w'iki akaramata. Ese uhereye umunsi wa none ukwiriye gusiga mu bitekerezo, ugasiga no mu bwo bifatika bya bindi byose wabagamo, ukabana n'umuntu na sipesiyozi iki akaramata. Kubana akaramata nabyo kanihute, iryo jambo riciye kabiri ntabwo risesenguye neza. Kubana akaramata ni ikihe? Hari ibihugu byadutanze imbere mu majyambere, iyo bagiye kubana yego misheri ni ukugenda bakavuga bati bakaje imbere ya pasitoro nanga se imbere y'amategeko tugiye kuzabana imyaka itatu, kandi buri myaka itatu ntabwo tuzabyarana, kandi bizaje bagenda gucana guca nyuma y'imyaka itatu ngaba mudashimanye mugasesa iki amasezerano. Umwe akongera akaje iwe undi akagira gute akaje. Ariko duhereye kuri ijambo ry'Imana no mu kanya ko mugiye guhabwa indahiro ni ukubana iki? Kubana iki? Ntabwo ari manda y'imyaka itanu nanga manda y'imyaka icumi, ni ukubana iki? Akaramata. Iyo ufashe gusiga ugateranya kubana akaramata byombi biba umubiri umwe. Ubwo kuba umubiri umwe sihari nabyo ntabwo tubyumvikanye neza. Umubiri umwe ni nk'uko urupapuro warangiza gufata urupapuro ugashyiramo kore, warangiza gushyiramo kore ukabifatikanya. Uwakora nk'ikizamini mu zitandukanye ntabwo zagira gute nacyo, mbega bigomba kugira gute gucika. Mu yandi magambo umugabo agomba kuba umubiri umwe. Iyo zitaye umutwe kugira gute kuba umubiri umwe rero ayo magambo buze umwanya wo kuhasenga. Noneho bitibagirwa ku ijambo ry'Imana Uwiteka yatwubaka inzu abagabo bagira gute. Iri jambo ntabwo ryumvishije. Umubwiriza Yesu ashimwe. Reka nongere mbwire Etienne, urugo ni entreprise. Entreprise abantu bashyiramo n'imigabane. Urugo rero Imana ibifitemo nka 60% za sheya imigabane. Umwe ni umuryango wa Etienne ari hehe? Hano hari umukobwa batuzaniye, uratwemerera ko urwego rw'itorero tumusezeranya n'uyu muhungu wacu Etienne? Amashyi menshi cyane. Itorero murangije kwemera ko twabasezeranya. Abahagarariye imiryango uw'umukobwa n'uw'umusore barangije kubyemeranya, kandi ndatekereza ko nibyo bagombaga gukora mu rwego rwa leta babyubahirije. Ariko mbere y'uko nkomeza
hari igihe ngomba gukomeza uyu muhango abanyetorero murangije kubyemera abahagarariye imiryango barangije kubyemera n'abandi batarangije kubyemera Etienne sinzi niba mwarangije dote akinyabya mu nzu ntagire gute wabanza ukareba ukamanza ukareba manzu rebe utwikure ako gaseke utwikurire urebe igiteraniro urebe yanyinya warebaga agaseka urebe kwa gutwi warebaga ni mbese icya kintu catumye umukunda ikimenyetso nimbo nariyo ndabona umuhereye umuhera kabisa kumva koko nibyo mwangije kumbwira mubyemeye
ugiye kubihamirisha amasezerano. Nimurageza ku masezerano nanjye pastoro ndivuze kubashingira. Iki gikorwa ubwo tugiye kubanza twumva amasezerano. Narangije kukubaza kukwihanangiriza mbere ya byose, ndagira ngo nkubaze Etienne, imbere y'Imana ishobora byose, izi umutima wawe n'imbere by'itorero ryayo, ndakubaza ko wemeye kubana n'uyu Grace Precious ngo akubere umugore mushingiranwe mu itorero. Umanze wumve, uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu mubabaro cyangwa mu munezero, arwaye cyangwa ari muzima, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bikire cyangwa mu bukene. Mbega itiye, uzakomeza kumubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe. Muzabana karamata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera. Ni amagambo akomeye gusubiza, manza utekereze. Kugira ngo nongere gusubiramo na Spesiyo zari kumva, kanongere nsubiremo umwanze mu aya magambo. Mbega imbere y'Imana ishobora byose, izo umutima wawe njyewe ntabwo muzi ariko Imana irawuzi, n'imbere y'itorero ryayo. Ndakubaza wewe Etienne, ko wemeye kubana n'uyu Spesiyos ngo akubere umugore mushingiranwe mu itorero, uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana. Ako ni akambere. Uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu mubabaro cyangwa mu munezero, arwaye cyangwa ari muzima. Nange ejo n'ubore arwaye urutoki rw'akaniga, uzamureka. Nange nubona ko agize akagira imuvuhano, uzamureka. Muzabana neza, arwaye cyangwa ari muzima, mu bukire cyangwa mu bukene. Nona ka gatatu ka nyuma kazingiyemo byose, mbega uzakomeza kumubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe, kugeza uko muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujya mu itorero rye ryera. Niba ubyemeye, uzamuye ikiganza na pande byose uti ndabyemeye. Uzamuye ikiganza cy'iburyo. Amashyi. Abanyamasengesho mukomeze musenge, ubu tugeze ahakomera, ahakomedera mube ku mashyi. None ko Etienne abyemeye, uyu mudamu, uyu mukobwa Spesiyo avuze ati ndabyanze twataha. Bana ndi gusenga ngo Spesiyo Imana ikomeze kumufasha. Spesiyo Etienne yemeye kubana nawe mu rukundo rw'Imana, byose anarahiye ko azakubera umwizerwa. Nawe kamubaze we ukarara imbere y'Imana ishobora byose, izo umutima wawe n'imbere y'itorero ryayo. Ndakubaza we Spesiyos, ko wemeye kubana n'uyu Etienne ngo akubere umugabo mushingiranwe mu itorero, uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu mubabaro cyangwa mu munezero, arwaye cyangwa ari muzima. Nanga naza guhahira mu rugo ukabona agize ikibazo, uzamuta wigene. Muzabana ari muzima cyangwa arwaye, mu bukire cyangwa mu bukene. Mbega Spesiyos, uzakomeza kumubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe z'umudamu. Muzabana karamata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujya mu itorero rye ryera. Ntabwo nasubiramo wabyumvishije cyane. Mbega umutima ni uko, niba ubyemera uzamure ikiganza uti nanjye ndabyemeye.
Yes, you're on the hill.
ashonje nijemo igeza karamata nyine nuko sukomecha etene rero aranyumbuye ko nyuma yidahiro hari impano yamuteguriye yabantu barangije kurahira bashiraho na kashe barangije kubisinyira ariko umuntu arangije gusinyira ashiraho n'iki na kashe arambye rero nanjye ngiye kubitera ho kashe ahasigaye noneho mereko kidahiro Okay, kugira ngo dufatikanye manzu bisome noneho nurangiza ndakwereka icyo turakora kugira ngo na kamera zigende neza kagufashe nta kibazo narangije kubona ko mwarangije kumenya gusoma icyo nashaka kwari kugira ngo tubace amafaranga reka twari twaje twiza fata urutoki rwawe rwa madamu hariya noneho kuzamura neza kuzamura impeta wishyuye kuri urwo aho ngaho ku mutwe kurwara shyira kurwara noneho urebe muri kamera noneho niturangiza urangije kuvuga urayimanura neza nurangiza njyewe izina ku izina Habimana Etienne Wambitse impeta y'urukundo gusezeranya ko nkweguriye ibyanjye byose kugeza dutandukanyijwe n'urupfu cyangwa Yesu Kristo aherutse kuja mu itorero rye ryera cyangwa Yesu Kristo aje kujana mu itorero Yimanure neza muhobere misa ariko uyu munsi ni uwawe avuza amagambo ati nguhaye ibyanje marusubaye ibyo ehubu rwakwamana ndakwima bo fata guca urutoki urebe muri kamera noneho uri buze kwiga uwitonze njyewe nkwambitse impeta y'urukundo ngusezeranya ko nkweguriye ibyanjye byose kugeza dutandukanye n'urupfu cyangwa Yesu Kristo aherutse kuja mu itorero rye ryera Imana uti nanjye ntabwo ndakarara mu mubiri nushaka kuvuga uti I love you mutambuke mukimbagira abakozi b'Imana babahesha umugisha mbere y'uko tubashingira neza neza reka abapasitori mubazenguruke n'abavugabutumwa pasiteri Enoki baturutse hariya mu itorero muri paruwasi ya Nyarubana atuyobore mu isengesho nzi ko Imana yabahaye amavuta icyo yavuze mu muzahambira mu isi kizaba gihambiriwe icyo muzahambura kizaba gihambuwe abana bacu mu izina rya Yesu no mu butware twahawe n'Imana tubaratumira umugisha n'Imana mubarambitse ibiganza kadusenge Mana Data wa twese uri mu ijuru Mana urabona uyu mwanya turagushimiye ko wabanye natwe turagushimira ubukwe bwiza busezeranyijwe neza wakozi wacu Romani washoboye umushumba wacu muri uyu mwaka wo gusezeranya abageni hari abageni na bwo wari bagiye kubasha mu rubyaro Mana uzabarinde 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 umugisha tubaturiye umugisha mu rubyaro tubasabe umugisha mu rubyaro tubasabe umugisha muri byose Kandi uzamuha umugisha mu rubyaro bazagira umugisha
umugisha wawe ubumeho twize kandi tujye kwabana muri mu izina rya Yesu abakozi b'Imana bagihagaze reka mwene data tsinde amuhegera muterure nushaka kumuterure nta kibazo reka uyu munsi mukanyengeye neza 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 reka abakozi b'Imana babasabe umugisha babakoze mu kiganza Imana babumugisha batambuka baja kwica abandi murabasabe muri aba abifuza kubasaba umugisha mwabayifuriza umugisha nyuma reka abakozi b'Imana batambuke babasabe umugisha babasabe umugisha yateranyirije hamwe umuntu ntakagitandukanye uwiteka abaye umugabo wo guhamya ibyo gushimirwa kwanyu uwiteka abaha umugisha abarinda uwiteka abamurikishije mu maso he abagire neza uwiteka abarebe neza abaha amahoro mu izina ry'Imana Data n'iry'Umwuka n'iry'Umwuka amen mu izina ry'Imana Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera hari ijambo nari nsimbuze nkumva ari ngombwa kugira ngo nongere nsubireho murakoze barangije guhamya amasezerano rero nanje ngiye kubashimira reka mama mufiye dore buretse manze bashimire urumva ibikubiye muri aya magambo njyewe Pastor Hirwa Efrem nshingiye kuri mwene data Etienne n'uyu mushiki wacu Speciose bakundanye bakiyemeza kubana nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga nshingiye ko bamaze gusezerana imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryabo imbere y'itorero ryayo bakaba bamaze kubyemerekana bambikanimeta nshingiye ku mabwiriza agenga itorero rya Pantekote mu Rwanda nshingiye ku jambo ry'Imana rigira umwe ababiri rigira umwe abashingiranywe kuko ububasha nahawe mu pastoro n'igisonga cy'Imana ntangaje ku mugaragaro ko uyu mwene data Etienne abaye umugore abaye umugabo wa Speciose kandi ntangaje ku mugaragaro ko Speciose abaye umugore wa Etienne bivuze mu izina ry'Imana Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera mbere yuko tuza kwicara turi kwihutisha gahunda ndagira ngo mwarimu Bernard ndetse na Kanyamihigo kugira ngo bugufi mbese ari umukobwa Isabel Satela ena mwana wa kazi yigira hano Speciose twagushimiye kubera kutagiye nijoro ukahesha itorero icyubahiro kuko dukoze ibirori nk'ibi nawe mwene data Etienne kubera ko wubahishije Imana itorero ryabagendeye impano ndagira ngo mu izina ry'itorero Pasiteri Kanyamihigo mfashe kwibashikiriza ndetse na mwarimu Bernard na mwarimu Fokasi niturangiza abadiyakoni baba badusatiye agaseke noneho abantu tubaturire ituro ituro tugiye gutura ntabwo ari iby'itorero ni iby'abageni birashoboka wenda kubwire bwa bugufashe ukaba ugiye guhita ugenda utaje muri resepusiyo turagenda niba waza kumuramutsa murashyiramo ibintu byose turarangiza noneho tuzagera turerekeza hariya reka nsenga Imana umuntu uri tayari
haraka kora siki kumva kandi murutse ko ntagashoboye tukifurisha umugisha w'Imana yewe ni data uzagushimira murakoze ubu murumva rero ntabwo gashoboye icyo nagusezeranye byo ndanagerageza ariko agakora hasi ariko ntari muri kugira bugufi na marene ndetse na sipiriyani na wa mugabo nanjye abadiyakoni ese mwamfa ashaka kugakora simukamuka zamuye dije ku byuma Thank you.
sawa murakoze cyane abaririmbyi nusinzi Bosco impamvu atabayoboye kandi babikurikiye ndagira ngo abafiye mwese tugiye gukingura ariko abafiye mwirunda ho ngaho pare na marene bake ku ruhande hanyuma mwirunda ho mukimbere y'uwo mugabo abafiye nibo dukeneye agiye kujugunya urura nirugwa hasi turabirukana mu gitaramo Move it, Tayan. Thank you.
abantu muzakira babaga na mwereka abantu ko muzacana waka kandi bakakira babaga mutufashe rwose yego ngaho ni mufatanye Etienne na Speciosa mufatanye Etienne na Speciosa mufatanye yego ha aha nimo bikora neza barabaha amashi yego mutekinisiye menya biraza rwose aha wow wagwa amashi cyane hanyuma yarazana Etienne hanyuma nawe atwereke ko muzafatanya igihe uzaba wagiye ku kazi ariwe wasigaye mu rugo reka turebe aha yego akoze cyane muri imfura cyane reka turebe ok batweretse ko urukundo rwabo ntawaruzimya hari abantu batatu bemerewe gukoma amashyi muri iki gitaramo umuntu wa mbere utemerewe gukoma amashyi ni uwo yasize mu rugo umuntu wa kabiri utemerewe gukoma amashyi ni umunyeshari umuntu wa gatatu ni umurozi niwo batemerewe gukoma amashyi abandi mwese mukoma amashyi dushimire abanyarwanda hanyuma rero bahereze urwo rutamyi maze bakuremo izo nkwi yego pare na mare ni mare bo mugisha hanyuma mufata ko gahivu mukatuwa mutsima w'amasaka uzana amasaka buke munsi ni uwanyu urabona ko babacaniye munsi ni uwanyu ok buke ok murakoze cyane muraho neza natwe turi amahoro hano mu muryango wabikeka kiduheza ni umuryango rwose ubakiranye ubwuzu ni umuryango ubahaye ikaze ahubwo igira hino duhoberane urakoze cyane kitwari tunaherukanye muraho murakoma turi amahoro ni ukuri iwanyu muri amahoro iwanyu imvura iragwa yatangiye gukura imana ihimbazwe amen wicare rero ugubwe neza ariko ntabwo uricara amara masa mu muryango wacu yemeye abandi hafi kuva muri myase aratemba ageze kure reka rero abandi hafi ewe reka mbyikorere reka tubazimanire hanyuma ndetse dufashe kajyoha agasangiwe ngaho rero Bosco ku buzima bwacu urakoze cyane urabyumva ute n'inkingo ni nziza urwo rutoki ni urutunda yego si ubwa mbere rero ugeze mu muryango wacu kandi dusanzwe tukwakira neza nanone wicare ugubwe neza kandi nushaka n'umwanya turi buguhe kuko ijambo ryo urarihoranye muri urugo rwo kwabikeka imana iguhe umugisha urakoze cyane hanyuma rero amashyi yanyu ntagerwe ku mashyi reka tuyakome nta kibazo rwose hanyuma rero mubyeyi Bosco data Cipriane aravuze ati uvuna umuheha wiyongeza undi muri iki gitaramo nukandagira agati kagaturi karamera kandi niwiyatsamura arakubwira ngo urakire nutera haleluya aravuga ngo amen hanyuma niwe nukenera kuganira yaguhaye umwanya ndagira ngo andi musanze ni ukwisanzura ikibi ni ugusanze ibyo usanze mubwira ikindi kikugenza kitari amaguru iyo butije imvura iragwa urakabyara urakoze cyane turabashimiye imana y'umugisha twakira ni umuco wacu ndabizi ko mubisanga mwese ibyo mwize none
nibyo musanga mukora nta nubongore ngo mubikore ni ibintu byanyu muhoranje ntundira rero urabona ndi kumwe n'itsinda rinini twaje tugendereye ariko impamvu nawe urayizi twaherukanaga avutseho none imana ishimwe ko tubonanye n'uyu munsi ikiturinze imana y'amahoro amen nari naragusezeranyije ikisezerano wansabye utabakunguhetera ndabikwemerera nsaba ukwezi ndetse n'itariki ndabikwemerera hanyuma uyu ni wa munsi ni ya tariki twemeranyijweho twembi ko nzaguhekera hanyuma Cyprien abantu bapfa amasezerano ngo aho imfura zisezeraniye niho zihurira nuko bimeze rero mu mfura ndimo kabiyindi narinje kuzuza isezerano twagiranye kuri wa munsi ngo hahirwa ibirenge bizanye inkuru nziza amen kabyare gaheke nawe ntukababure amen amen hanyuma reka nsabe uwari wansabye ko nguhekera nzana umwana wanjye yigire hino kumirwe inzira ni nyabagendwa nta n'abagitangirira abantu mu nzira bakibaho se ko mpamagaje umwana nkabona abandi barajera abo ni abamugaragiye arega bose ni abana nta mwana nta cyana nta mwana nta cyana bose ni abana reka baze bagusanga umuriki abana bato bansange sinawe uwawe ni muto igira hino umwana wawe genda gake witonze buhoro buhoro nta kigutega wegere so yaragukeneye wiriwe neza Cyprien karame uyu mwana umwana nagiraga mu rugo nataga naniwe akamenya masanga amaze gucunda akamenya ko ataratashye hanyuma harabona bantu bagize bavuga ati none ko wamutanze ndavuga ntinabyemeye mwihangane kandi kuba namaze kwemera kumutanga namubwiye ni muhumura azaza aho mujyanye si mu nyamaswa bazamu uruhushya agarwe kudusura sibyo mwana hanyuma hari ibintu bisabwa cyangwa kondisiyo unkurikire neza untega amatwi tuguteze yombi uyu mwana wanjye agira ibyo azira akagira ibyo aziririzwa icya mbere ntakunda urutoto icya kabiri ubitege amatwi ubyumve yateze yombi azira umutera jido agakunda umuhanito nido turayifite urebe itoto riragwa nta kibazo afite hanyuma rero imfuro zisezeranyeho zihurira Cyprien karame kabiri mwana wa uhumure uhumure wongere uhumure nabonye ufite umubabaro wibutse so na nyoko kubasize nakomeza kumva urahiye nicyo gituma uzasiga se na nyina akajya kwa n'umugabo w'akaramata nicyo ariko nudukumbura uzasaba uruhushya bazaguha uruhushya uze utubere igira hino Cyprien
ahetse umusaza. Yemwe munkomere mu mashi. Uwo twasabye bamutekeye yageze mu muryango wacu. Bosco ndakumva cyane Cyprien. Sikwavuganaga ikiniga hafi kuririmba yandirimbo ngo mu isi niko biba. Ikiniga cyawe gifite ishingiro. Ese ba nyirasenge asanze wabonye twarabafashe nabi. Umura nta jido ahubwo hari nito nta rutoto rwose uko twafashe babandi wadushingiye si uwa mbere ahubwo we tuzarushaho tuzamutetesha. Ndabashimiye igiko mubisezeranije. Maze rero inka yabyaye muci iti njyewe akanje karapo hasigaye ahabashumba. Mwana wanjye dore wa mukobwa wadusabye ngo tugusabire bamuduhaye ibintu byaciyemo ngwino rero nawe wirwaneho. Abasaza barakoze hanyuma urubuga baruharire abakiri bato. Sipesio ngaho mugirire neza ako gakaruvati menya sinzi uko ka mureke ni umutima wari uri gutera mureke rwo ni umutima wari uri gutera ariko mubwira uti humura nanjye nashe hanyuma rero nsabe b'abakobwa nsabe b'abantu bari kuri table d'honneur hanyuma baza n'imitsima kugira ngo batavuga ngo bene imitsima bayitsimbarayeho. Abantu mwese mufite impano tugiye kubanza impano uvuga ariko buri wese yumve ko ari mumunye sawa. Okay nakoze cyane hanyuma nsabe Etienne nsabe Etienne mwereke ko iwacu hatabaye inkokora ahubwo habaye inkoko zitunga abageni mwiteho rwose Etienne mwiteho ari iwanyu gatamira ugahawe n'inshuti. Aha hanyuma nsabe Speciosa nawe yakire Etienne urakoze cyane hanyuma nsabe Etienne ahindukirire ayite kuri Pare amwumvishe niba azi guteka na Speciosa yite kuri Marene amwe buri iyi myanya ibikaze iyi myanya ibikaze urakoze cyane muri imfura cyane. Tubahe amashyi tubashimire tubahe amashyi tubashimire ngaruya amen. Nyirabahire ni umuririmbyi wacu twabonye ubutumire bwe rero twifuje gutaha ubu bukwe bwe kandi hari impano twamugeneye reka tuyimushikirize Imana ibahe umugisha muyibashikirize murakoze cyane. Abandi mwese dukomeze guhoberana ntiturago birimo ndababwira itariki yo kuramukanya mwebwe muhereze amafaranga kamera ibarebe nta bindi hanyuma DJ ndababwira itariki yo kuramukanya pare bifashe bagende batanga ipano ubundi bindi kamera yababonye kuririmba korari umubwiriza indirimbo yanyu muyitambutse nta kibazo. Abandi mwese mutambuke kamera ziri kubareba ni ukugenda ukamuhereza ndababwira itariki yo kuramukanya tube turetse kuramukanya ugenda uhereze kubundi kamera ikurebe korari umubwiriza umwanya ni uwanyu namwe mutambutse indirimbo yanyu. Thank you.
Okay. Twihute kamera ziri kutureba. Tugende twihuta kamera ziri kutureba. Hagira umuntu ukererwa guhoberana twabikuyeho ndababwira itariki yo kuramukanya. Tuzahoberana urukumbuzi rushire. Umuntu wese uhaguruka aje gutanga impano kubera ko hano hashobora kuba hariho bene ngango ahagurukane telefone ye. Mu mwanya atavuga ngo hari umuntu yitije akazayiturura muri 2025. Ugenda utanga impano yawe ibindi tuzabivugana.
abantu mwese mufite impano abantu bafite amabasha bayageze ku bantu hanyuma murebe uriya musore sawa kwihuta abandi munyura hari haruguru hariho umwanya abagifite imbaraga munyura hari haruguru inzira zose zigerayo ariko dutanga amafaranga twihuse munyura hari haruguru mwebwe munyura hari haruguru mwebwe munyura hari haruguru sawa urangira icyarimwe rwose perezida wakora aragape muhe mikoro nguwo abantu bari aho tunezerewe imana natwe hakora aragape twaje hano turi mu masengesho dusengera mwene data Etienne ndetse na mushiki wacu kugira ngo imayasoza ko tugiye kurya ibiryo birimo urutunguru ririmo pavuro twaje kubashyigikira inkunga yacu nka kora aragape irimo hano twumvise ko babahaye umurima turatera umuti mutera umuti mu izina rya yesu mu izina rya yesu hereza perezida wa korari umubwiriza nawe ashaka kuvuga perezida wa korari umubwiriza sawa dije urakoze cyane katwumve perezida
Alleluia, alleluia. Amen. Tunejejwe n'ubukwe bwa Etienne. Wabona imvura iguye kubera umugisha Imana itari. Etienne waradutumiye, ubutumire bwawe turabwakira, kandi tubwakira n'ibyishimo. Reka rero hari akantu korari umubwiriza yakugeneye. Ndasaba disiplineri wa korari umubwiriza. Ahari akanshikirize ndikubona rwose ndikubona ridirija uje azanye amvirope irimo akantu keza urayisoma ugeze iwawe mu cyumba ahasigaye karimo ibintu byiza Imana iguha nta gihombo cy'uwabyaye umukobwa yabuze umukwe ntabura umukazana nta n'igihombo cy'uwabyaye umuhungu oya aho hantu ndahamuhaye umurima ni umurima ndahamutishije azahahinga ibishyimbo ibishyimbo mu buryo bwo kugira ngo byemerwe neza yaguhamagara murumuna wanjye anzanira agapapuro kabyemeza ko mpamutije zanako gapapuro sha mani yashuka nawe zanako gapapuro uyu muryango urasobanutse kabisa aha zamura ako kazi kanumva mu rutoki rukurya rwose sawa murakoze cyane murakoze cyane nsabe ababyeyi ba specials batambuke mwakira impano babateguriye ishimwe ishimwe ababyeyi ba specials mbese barahaganaye mutambuke mwakira ishimwe mutambuke abashimire ko mwabyaye umukobwa mwiza abarusha inzo binyoye urabaruta ubarusha inzo binyoye urabaruta rwose sawa ifoto yashoshe ababyeyi ba Etienne nawe mutambuke mwakire ishimwe babashimire ubundi tujye gufata ibyo Imana yaremye aha akoze cyane mwakire ishimwe Imana iba umugisha sawa hanyuma rero Etienne mufata akaboko tujye ku meza